tugere mu kinyarwanda noneho dusubire kwa ba Rugaba turebe niba bagihari. Ipipo rero noneho tugeze mu kinyarwanda reka nsubire kuri X ndebe ba Rugaba niba bagihari, niba bakiri muri space yabo kuko nashakaga kubasapotinga. Reka rero mbone link yabo muri bubibone nayo baracyahari, reka tubijyemo twumve, reka tujyemo twumve my people. Cyangwa kirangiye ya reka twakire Musoni aze gukukirwa na Ingabire. Musoni ni karibu. Halo. Yego Musoni turakumva. Nakoze kumva ijambo. Hari effectivement kumva ukuntu imyumvire twagendera kuri CGI uyu munsi. Ndemeranya neza effectivement yuko tugomba gutandukanya ibyo bita politiki n'ibyo impinduramatwara nk'ikiganiro tumaze igihe twumva kuri uru rubuga. Uri kuvuga rero ngo yitwa Musoni, reka tumwumve, twageze muri space ya ba Rugaba, reka dukomeze twumve bari kuganira ku mpinduramatwara no ku kuntu tugomba gushyigikira abantu bari mu Rwanda barwanya Kagamistan. Yaba mbere ya 90 yaba na nyuma ya 90 ni uko tugomba gutandukanya ibyo bintu bibiri. Politike ntabwo ari applicable, ntabwo nzi ukuntu navuga applicable mu kinyarwanda, ntabwo yakoreshwa muri situation muri kayo mu Rwanda par exemple. Kuko politike bishatse kuvuga yuko hari organisation y'abantu bakora consensus cyangwa bumvikanaho ukuntu bajera societe bashyizeho bakoresheje constitution cyangwa andi mategeko yatuma abantu babana neza mu mahoro kandi bagasangira ubukene cyangwa ubukire iyo societe ifite. Rero muri ka yacu ntabwo ari applicable. Ka yacu ndavuga mu icya kabiri ku byerekeye impinduramatwara. Rero impinduramatwara ni attitude, ni capacité buri wese hano avukana afite ituma ashobora gutandukanya ikibi n'ikiza. Ndakeka yuko abantu duteraniye hano twese iyo attitude turayifite. Turabona ibintu bibi n'ukuntu twabi turninga muri positive way kugira ngo bigirire akamaro abanyarwanda cyangwa abatuye akarere muri Anjira. Ngewe ngiye directement kuri titre y'iki kiganiro rero nkeka yuko unemeranya n'abantu basomye cyangwa bakandagiye mu ishuri yuko umuntu wese ureba situation zabaye muri kariya karere cyangwa mu Rwanda guhera muri kiriya mu myaka 30 ishize ntabwo ushobora kuvuga yuko abantu bagize uruhare mu kugirira n'abandi bashobora kwihanganira yuko umuntu wese utunga agatoki iyo situation y'ubugizi bwa nabi
ashobora kugira ijambo. Alors, ibyo bishatse kuvuga yuko uwo ari we wese uri menace yo gutunga agatoki abantu bagirira nabi, effectivement agomba kurinduranwa n'ubutaka. Ibyo nibyo tugomba kumenya, nibyo tugomba gushyira mu mutwe wacu kugira ngo twumvikane neza, tureke kuba naive. Ntabwo bishoboka, ntabwo ushobora kubwira umuntu par exemple ngiye mfata urugero rwa kuri ya filozofi nigeze kugira nkiga. Ntabwo ushobora gufata umuntu umukriminel serial killer umaze kwica abantu 100 ngo umusabe kugirira neza umwana urimo urimo kwicwa n'inzara ku muhanda, kuko situation yakiyemo, situation yakoze, yabonye miliyoni na miliyoni z'abantu bicwa. Ntabwo ubuzima bw'uwo mwana bushobora kuba compassion, ntabwo bushobora kumugirira impuhwe kugira ngo agirire umwana neza. Alors ibyo rero nabikuza gute n'impinduramatwara? Nuko twebwe aho nkeka yuko turi hano mu rubuga dufite iyo detente yo gutekereza yuko hari un ça ne va pas. Iyo ça ne va pas rero igakora detente yuko wowe ushobora guhindura ibintu, wowe ushobora kubona inside positive kuri situation zibera hariya, ugacana itoroshi kuri izo situation zigashobora kwerekana ibintu negative bibera yaba hariya cyangwa muri mu karere. Mbihujije rero na kayacu, nemeranya n'abantu bakoze ubushakashatsi yuko ikintu gishoboka kugira ngo ibintu bihinduke, kugira ngo abantu bashobore kubana mu mahoro, nuko abantu bose bagize uruhare muri situation zabere hariya mu karere bagomba gufatwa mbere bakajyanwa mu butabera kugira ngo societe yawe ibe depo. Kuko ntabwo ushobora gukora politiki, ntabwo ushobora gukora impinduramatwara n'abo bantu bafite agreement mind. Ntabwo mushobora gukora tunza convivence, kuko bafite izindi mentalite zirenze ziri motive avec la violence, izatuma mwebwe mudashobora kugira consensus. Ntabwo nzi neza niba murimo kumva aho njyana conversation ugabana na Eric bari hano, bari mwe muyoboye icyo kiganiro. Ikindi narangiriza ko nuko ibyo biramutse bishobotse, twese dufite izo mpinduramatwara, what the next? Hari commentaire Mpuzamahanga yakoze yerekanye yuko twese dufite attitude yo gushakira ineza abantu, ni bamwe ni bakeya bafite motivation yo kuba bayishyira hanze bakayerekana kugira ngo iyo ibone igirira akamaro abandi bantu. Kubera nyine n'icyo cyoba ndavuga niyo nubwo bwo gutekereza yuko ushobora kugira abantu bashobora kurejecta iyo ntuza iyo perspective yo kuba wagirira neza abantu, kuko abantu mu gihugu cyacu en general bari negative kubera experience twese twaciyemo. Ko ndibuka neza mu gihe cy'amashyaka menshi abantu bose bakomaga amashyi basingiza de certaine façon situation babonaga ko effectivement zishobora guhindura igihugu, mais négativement baje kubona yuko muri icyo gihe bashobora kuba baribeshye kuri izo situation. Uyu munsi abantu benshi bakaba baratakaje iyo credibility kugira ngo society yongere bagire confiance.
nicyo narangiriza. Murakoze. Murakoze cyane Musoni ku bitekerezo byawe. Reka twakire Ingabire, nyuma akurikirwa na Louise. Urakoze cyane Rugaba na Eric, nagira ngo mbanze mbasuhuze mwese bari hano. Nshimire nyine n'ibitekerezo mukomeza gutanga hano. Ndabanza nshimire iyi nkumi Sheila kuko ni ubwa mbere ngira ngo ije hano muri iyi space, n'abandi mwese nuko mwavuze ndabashimira. Ariko utanga gusobanura ikibazo cyane cyane cy'urubyiruko tubona hano rutungana, ngira ngo ni ibintu byumvikana. Iyo wavukiye ahantu ukavuka ababyeyi badashobora kugusobanurira ikintu kandi abantu bose bakubwira ko ari gutya ibintu bimeze, nyine byanyibukije mbaze mvuga ku kantu nyine gatumye mbikomorezaho. Mu minsi ishize hashize nk'amezi nk'abiri cyangwa atatu, abantu b'inshuti zanjye cyane baba mu Rwanda bagize gutya bafata umuntu baramufunga nta kintu yakoze. Ndababwira nti se mbatabarize, umuntu abwire za human right cyangwa bati reka ati utadukoraho, ati buriya nta kundi, ati wenda ati gutya umuntu yagira n'amahirwe bakamufunga cyangwa ntibanamwicire, ati ariko kudutabariza byo ntibishoboka, ati waba uduteje ibibazo. Uri kwibaza aho umuntu bagufungira umuntu uzwi ko ntacyo yakoze, ukananga yuko umuntu agutabariza kandi wenda no kugutabariza byari kugufasha, cyangwa no guceceka nabyo ntacyo biri bukumare. Ni ukuvuga njye mbona ko root cause y'ibyo bibazo byo kuvuga ngo byabaye normal ni nka trauma collective y'Abanyarwanda, kubera uburyo bagiye babica babahemukira, noneho bose bagenda bafata profile baravuga ati nta kundi tugomba kubyemera. Havamo umwe rero iyo batamwishe ubwo bakamufunga, niyo topic hano. Ushaka guharanira ko bihinduka akanga akamema akavuga, ugasanga baramuhohoteye abandi nabo baracecetse, ahubwo bikabatera ubwoba. Rero ni nk'ikiziga gikomeza gituruna gutyo, barafata umwe bakamuhohotera ukavuga uti ngiye reka nceceke batazamo, nawe bakaguhohotera utaha akabundi bigahumura gutyo, noneho abakuru iruhande bose bakagira ubwoba, nawe ukagira ubwoba. Nyamara ikintu cyonyine gishobora kubikiza nyine ni uko Abanyarwanda babasha gushyiramo akanyabugabo bakavuga bati aho bigeze noneho n'ubundi nta kintu bikitumariye. Niba bavuga bati ibyiza by'igihugu bigera kuri 1% ry'abayituyemo, ndetse n'aho ngaho iyi nkumi iri kuvuga avuga ati abantu bakavuga ati bihorere, ati Kigali bagomba kwisukura. Aba ni bake, aba ni babandi bake cyane babayeho neza i Kigali. Abahohoterwa bo nta n'icyo babona, baba mu bwoba noneho burengejeho. Naho babona abandi babahohotera bo baravuga ati ni kuriya nta kundi, ahantu hose abagomba kumera nabi no kubereka kuriya nyine. Noneho ukavuga uti niba tuvuge na nka 5% bafite ubuzima busanzwe bitari ibintu bihambaye, ariko bo batanahohoterwa, noneho bageze nko kuri 90% bakaba ari abantu bahohoterwa n'abandi umuntu basenyerwa. Aba rero nta nubwo aribo abaza kudutuka ni bantu 8% ni nabo tugira ngo bari gutererana abari kuzira ubusa, tubwe bari Karasira, Bayidamange n'abandi bafungiye bazira ubusa. Bariya rero 90% nta mbaraga bafite yo kugira icyo bakora, barabibona, barababaye, barifuza ko ibintu bihinduka, ariko ntibariho batanariho. Ni mwene babandi bari mu bantu basenyerwa bakabura ubatabara, ni mwene babandi batamenya icyo bari burye bukeye. Abo rero
sinzi nyine ngira ngo kugira ngo ngira ngo abantu bari hanze nitwe dufite uko navuga ni iki, nitwe dufite devoir cyangwa bayita ngo iki da, nitwe dufite umurimo n'inshingano yo kuvugira aba bose baba bari guhohoterwa, nta wundi n'umwe tugomba kubyitegaho, nta muntu uri mu Rwanda tugomba kwitega ko yavugira abandi, niba abantu bose bari mu gihome birashoboka nyine ko hari umwe yazabyuka akavuga ati turabirambiwe, bari kurwana cyangwa bafunzwe, hari abavuga ngo ni prison ifunguye idasakaye, bari kurwana cyangwa bari guhohoterwa n'umuntu ubarusha imbaraga, abantu batwaye imbunda, abafite udushoka, ibyuma, bafite imyitozo ya gisirikare, bakabona nta kundi babagenza, bakaza bakakuramo umuturage bugacya bagasanga umurambo ku muhanda. Ibi ni ibikorwa bibi cyane bituma abantu babatraumatize kugeza nyine n'aho ababyeyi bavuga ati aho kugira ngo umbwire umwana wanjye ukuri, ejo yibeshya abwira undi noneho twese baduhitane kanicecekere. Hari uwambwiye nanone ati ntabwo wapfa gusaba pasiporo ngo ugende, ubundi nyine bisaba ko abantu wenda bamwe na bamwe basohoka bakavuga ati si iyo uri umwenegihugu uba ufite uruhushya rwo gusaba pasiporo nta mpamvu utanze, ni serivisi wishyura muri leta, uragenda bakabona ko uri umwenegihugu ugashaka pasiporo, bakagusaba ibisabwa, amafoto iki, ukishyura ugatahana pasiporo, igihe cyawe kizajya bakaguhamagara ati ufate pasiporo, nta na discussion irimo, ntawe ukubaza ngo niwe ushaka gukoresha iki, ngo urajya he, ntawe bireba, ni uburenganzira bwawe nk'umuturage gutunga pasiporo. Aho rero mu Rwanda ho ngo no kubona pasiporo ntabwo ari ibintu bigishoboka, na mbere wenda ntibyashobokaga, abazi ku gihe cya Habyarimana nabo barabizi ko atari ibintu byari byoroshye, gusa niyo abaturage bamenyera akabi, abanyarwanda nabo bagira imigani yabo ngo akabi kamenyerwa n'akeza, ngo nk'akeza. Ngira ngo harimo kugira ngo ibi bibazo tuzabikemure, icya mbere nitwe turi hanze tugomba gukomeza kuvuga no kugerageza gukangura abandi, kubavugira aho tubasha kubavugira, hanyuma ikindi ni ukuzagira igihe cyo kwigisha abanyarwanda, mwabivuzeho samedi ishize, ku bintu bita education cyangwa uburezi, igihe abanyarwanda bakibaza yuko batanafite uburenganzira bwa muntu busanzwe, bizagorana kugira ngo babwire no kuzajya dushyira hamwe wa mugani uzajya kubona mubone ihurizo wenda turarikemuye. Icya kabiri ni uko twajya tureba ukuntu dushyira hamwe tukagenda dushyigikira aba bantu nyine baba basigaye, imiryango y'aba bantu iba yasigaye, tukareba niba hari abakeneye gutabarirwa tukabatabariza, niyo twakora akantu kamwe tuzagera aho tugire icyo tugeraho, ariko tujye dukora buri kamwe kamwe, ariko tuvuge tuti twakemuye ikibazo cya kanaka, twakemuye ikibazo cya kanaka, cyangwa byibura twatabarije kanaka. Ndumva ari ibyo navuga, ubundi abanyarwanda bagashira ubwoba. Hari igihe umuntu akora petition musinye, bati shwishwishwishwe, ati tutazi, umuntu uri hanze utinya gusinya petition yo gutabariza umuntu aba ari gutinya iki, ngo habe iki? N'uri mu Rwanda ushobora gukoresha email idafite amazina yawe, ushobora gukoresha VPN, abantu uko iminsi ishira ni nako imbaraga zayo zigabanuka, abantu rero nibashira ubwoba, bareke
dushyire hamwe tujye dukora byibura ibikorwa byo gutabaza no gufasha abandi bari mu kaga niba aricyo navuga murakoze. Ingabire urakoze ku bitekerezo byawe. Reka nshimire n'abandi bose batanze ibitekerezo. Ndaza kugira icyo mvuga mu kanya, reka mbanze mpe Louise akanya, ndabona yazamuye akaboko. Louise, umwanya ni uwawe. mukomere cyane my people, nazamuye akaboko just kugira ngo mbabwire ko ndi kuba rebroadcastinga kuri UNI kuko mvuye muri bombardement intellectuel mu baturanyi mu bakongore, hanyuma nagombaga gutangira na my own show live, nuko ariko kubera ko nashakaga no kubasapotinga no kumva ibyo muri kuganiramo no guparticipa muri urwo rwego rw'abantu bahora bavuga ngo dushyire hamwe, erega umuntu ashyira hamwe n'abo abona bakora ibintu bizima, n'abo yumva nawe yasapotinga. Ntabwo umuntu apfa gushyira hamwe n'abantu bose ngo nuko bose bari muri bose bafite uko babona ibintu. Rero mwebwe ibintu mukora ndabikunda kandi ndabisapotinga, niyo mpamvu mvuze ntireka nze kubasura hanyuma nanaba rebroadcastinge, otherwise nibwo nkihagera ntabwo nzi ibyo abantu bavuze, reka yenda nkomeze numve, cyangwa se niba mumfitiye ikibazo ubwo yenda nagisubiza. Ya Louise, urakoze kutubwira ko turimo turaca kuri YouTube channel yawe U&I Talk Show. Ni iby'agaciro kubona support. Mu kanya kashize ugeze kuza, nigeze kukubona uza ikiganiro kigitangira usaba mikoro, ubwo birashoboka ko wagize izindi gahunda ukagenda. Turi muri kino kiganiro kivuga kiti kuki abaharanira impinduka mu Rwanda batereranwa iyo bahohoterwa na FPR. Hari icyo waba ubitekerezaho? Afite nari naje mwatangiye, hanyuma kubera ko nagombaga gutangira UNI njya kuyitangira, kandi kuko natangiye mu Gifaransa nagize n'abashyitsi bo mu Gifaransa, ubwo nyine nategereje ko tugera mu Kinyarwanda mbere y'uko ngaruka kuko muri kuvuga mu Kinyarwanda kugira ngo mba rebroadcasting nageze muri party ya show yanjye yo mu Kinyarwanda. Kuri iyi topic rero, kuki abaharanira impinduka mu Rwanda batereranwa iyo bahohoterwa na FPR, ariko sabo ni bande batereranywe nande? I don't know. Mbona kamemu abantu bari hanze aha ngaha bagerageza, namwe muragerageza, natwe turagerageza nyine uko umuntu abishoboye, kuko se baratereranywe, ninde wari ushinzwe kubatabara igihe bahohoterwaga, ku buryo wavuga ko wari ushinzwe kubatabara atujuje inshingano ze akabatererana? urumva se gutabara bikorwa n'ubishoboye, hanyuma kandi n'abahohoterwa nabo bavugije induru nibwo batabara. Urumva nk'ubwo uyu mujene ndamushimira cyane, Ingabire ya Safari, mpora nkurikira ibintu apostinga, ndamushimira cyane, ariko urumva ukuntu avuze ko umuntu ahohoterwa, umuntu ashobora no guhohoterwa, hanyuma wamubwira uti vuza induru kugira ngo utabarwe, ati reka sinanavuza induru. Urumva se rero nibaza ko ari nka bya bindi bavuga ngo n'Imana ifasha uwifashije. Urumva se umuntu ari mu bibazo bakamukandagira ntavuge, ntavuze induru. Mpora ntanga example y'Abanyakenya se bahohoterwa na guverinoma yabo, eske bicaye bavuze ngo hari abantu bazaza kudutabara, ngo cyangwa se ngo hari abo dutegereje, ngo baradutereranye, ngo ntago batuvugiye? No, bo barahaguruka bagafata izo responsibility bakitabara. Ubu se uri wicaye iwawe, amabanda araguteye, none se wavuga watangira ukarenganya ngo abaturanyi ngo bakubonye uterwa ngo ntibagutabara,
kandi wowe ubwawe utavugije induru ngo uvuge uti muntabare muntabare muntabare. Mbona abantu bakora ibyo bashoboye urumva se, kuko ntago ushobora kugira expectation na entitlement ngo abantu bagomba kumvugira bagomba kuntabara. Hanyuma se wowe wakoze iki kugira ngo nyine wiharanire widefande nawe ubwawe witabare? Hanyuma ariko Yeah. ubundi nkabona Louise, mm, urakoze, reka nguce mu ijambo. Ibintu uri kuvuga birahuye neza n'ibyo turi kuganiraho. Urumva cyane twasaga nk'abagana kuri aba bantu bagiye bahaguruka nk'aba Karasira, nk'aba Idamange, nk'aba Ingabire mu Rwanda, nk'aba Mushayidi n'abandi bantu bari mu Rwanda bagiye basa nk'aho bajya imbere y'abandi, ariko ugasanga sosiyete, ni ukuvuga abanyarwanda cyane cyane abari imbere mu gihugu nibo twavugaga, bagasa nk'aho babateye umugongo, atari ukuvuga wenda bagombaga gukora ibintu by'igitangaza, ariko ukabona hatarimo icyo kintu cyo kumva ko abo bantu ibintu bakora cyangwa impamvu bahagurutse ari impamvu zitureba twese, ahubwo tugombye kubafasha no kubijyamo nk'abitabara nk'uko bivuga. Ukabona ko bya bibazo byacu dufite twebwe nka Kurangabire bivugaga cyangwa Urashira bivugaga tutakibibona, twabishyize ku ruhande, ahubwo wa muntu wabivuze tugahindukira rimwe na rimwe tukanatanga regime kumubona nk'aho ari ikibazo, nyamara ibyo ari kuvuga ari ibintu byacu twagombye kuba tunivugira ubwacu nk'uko bivuga, twagombye kuba twirwanirira ubwacu. Ariko n'uwashoboye guhaguruka akabitungaho itoroshi, ugasanga tumuteye umugongo, rimwe na rimwe ugasanga natwe turi kumucira urubanza kubera iki yabigiyemo, kuki avuga biriya. Se Karasira ko yari umwarimu, ko yari afite akazi keza, buriya biriya yarabigiriye mwiki? Si Idamange ko twabonye yari atuye mu nzu nziza, buriya biriya yirirwa bivugira iki? Urumva ni muri uwo mujyo twagiyemo. Urumva nawe niba ujemo uvuga uti twebwe abantu barengana ubundi hagombye kwitabara nyine, noneho ntabwo dushoboye kwitabara. N'ugerageje kwitabara no gutabara sosiyete muri rusange, rimwe na rimwe wenda ntitumushyigikiye nk'uko bikwiriye, ariko wenda kuko wenda hari killing machine, niba utanashobora kubikora, ariko ntunaze uri muri babandi noneho bamusonga ngo uba ahubwo ari nawe ufatanya na ya regime kumusonga, kandi ibyo yavugaga ari nacyo kibazo nawe ubwawe ufite. Donc ni muri uwo mujyo twajyanagamo ikiganiro. ndabyumva. Akandi nagira ngo nongereho ni uko kuva kera mu muco wa Kinyarwanda, nibaza ko ari n'ikintu kiri deep mu muco wa Kinyarwanda. Kuva kera mu muco wa Kinyarwanda kujya muri politike ntago byabaga ari ibintu by'abantu bose, by'abaturage bose. Abanyarwanda babagaho bituramiye bazi ko babiberewemo n'abandi. Babaga mbega abanyarwanda ni sosiyete navuga ko ari elitist, baba bafite imfura zibari imbere zibayobora zibatekerereza, urumva se, ku buryo n'igihe abanyarwanda ibingibi tuvuga by'impinduramatwara na za kudeta no guhindura n'iki, ntabwo ari ibintu abaturage bajyaga bajyamo, ni ibintu byahoraga biba hagati y'aba elite. Noneho tuvuge nka kera hariho umwami, babona umwami adakora neza, ntabwo ari rubanda bose, ntabwo ari u Rwanda rwose rwari rushinzwe guhindura umwami aramutse adakora neza. Byahindukaga responsibility y'abiru n'abandi ba elite. Nibaza rero ko yenda ako kantu bishobora kuba biturimo deep down, ko abantu baguma bavuga bati ntibindeba, kuko niyo uvuze hari n'igihe uvuga cyangwa se washaka nyine uri umu activist ucalenjinga abantu bakakubwira bati ariko wowe bikurebaho iki? Abantu benshi ngo bikurebaho iki? Ngo kuki ureba ibitakureba? Ukavuga ndi umuturage, ndi umunyarwanda, igihugu ni icyanjye. Noneho urabona n'ibi nkora bya education byo kubwira abantu mumenye ko abapolitisiye badukorera ari twebwe ba boss, ari abakozi bacu. Ibyo bintu ntago birinjira mu mutwe no mu muco no muri mu gutekereza kw'abanyarwanda. Baracyabona nyine umuyobozi nyine nk'imfura yabo, nk'imana yabo, nka representa w'Imana bagomba kunamira no gukurikira buhumyi, kuko aramutse akosheje, aramutse anagize n'ibyo agira, ni hahandi si bo bashinzwe no kumuhindura. Abashinzwe kumuhindura ni ibyegera bye n'abirubi. Nibaza rero ko ako kantu kakiri yenda nko muri subconscious y'abanyarwanda, bikaba biri mu bituma
abanyarwanda bahora bategereje ko hari abandi bantu bazabikora. Gufata responsabilité personnelle bikagorana. Noneho gufata responsabilité personnelle bikagomba nyine ko haza aba elitist n'aba intellectual elites nabo nyine bafata responsabilité zabo bakajya imbere bagakora ako kazi. Ya, Sinzi uko Louise mubibona. ngaho rero we nka mwarimu tubwire ni iki cyatuma uwo muco ucika, kubera yuko abo bayiri tuvuga rimwe na rimwe niba usanga barikereyemo udutsiko dusuzugura abaturage, hakava agatsiko kamwe hakaza kandi, kubera yuko za mpinduka zabaye umuturage nyirizina ntabwo yazigizemo uruhare, kuko burya abantu twese ukuntu turemye bo ntabwo wenda ari twese cyangwa umuntu agira uko yigarura, ariko burya kamere muntu iremye mu buryo nyine busa nko kwikunda cyangwa kwireba cyane, ku buryo uwo muntu nawe niba yagize urwo ruhare muri ibyo bintu yumva ko ari we wabikoze, akumva ko ashobora no kwitwara uko ashaka kose, ariko burya ari ba baturage babigizemo uruhare, niyo ahari aravuga ati uko bamfashije kuvanaho uriya nanjye ndamutse nigize nabi bazahaguruka bamvaneho, bigatuma ahora yumva ameze nk'ufite imipaka atagomba kurenga, kubera ba baturage azi ko bafite ubwo bushobozi n'ububasha bwo kuba bamuvanaho nawe akoze nabi. None ubona ko sosiyete yacu yazatungana ite hakirimo icyo kintu cy'iyo myumvire? Ubona iyo myumvire yacika gute cyangwa yagabanuka gute? Ni icyo abantu bakora? Yes, uretse rero nyine gahunda ya education nyine n'uburezi, harimo nyine n'icyo kibazo cy'uko hashize igihe abanyarwanda batanishyiriraho umuyobozi. Urabona Kagamistan, Uncle Kaga wa Kagamistan yashyizweho n'Abanyamerika. Nubwo bwose bene wacu b'inkotanyi bajya batwiyemeraho ngo nibo bafashe u Rwanda, ntabwo ari bo bafashe u Rwanda. Urumva se? Ni Amerika, bari puppets za Amerika, n'Abongereza n'ibyo bakoze byose ni uko bari bafashijwe n'iyo Amerika. Rero umuyobozi agiye ku buyobozi, agiye ku butegetsi, aciye mu muvu w'amaraso n'umuriro, ashyizweho na ba mpatsibihugu, murabyumva neza ko adashobora gupfa akoreye abanyarwanda. Kugira ngo umuyobozi azadukorere, akorere abanyarwanda, akorere intérêt suprême y'abanyarwanda, ni uko aba yashyizweho n'abanyarwanda, ni uko muri iyi process yo kugera ku butegetsi aba yashyizweho n'abanyarwanda, aba yabaye supported n'abanyarwanda n'amafaranga. Urabona muri ibi bintu byo gusapotinga abayobozi n'amafaranga yarayahawe n'abanyarwanda. Urumva se? Naho ubundi umuyobozi uzajya gushaka support muri ba mpatsibihugu, ba mpatsibihugu akaba ari bo bamufasha kugera ku butegetsi, ari nabyo tugomba gucunga cyane. Hano hanze muribuka ibintu bavugaga, biriya bya ba Rusesabagina, biriya bya bande na bande, donc tugomba gucunga cyane ku buryo abanyarwanda batongera gushyirirwaho umuyobozi n'amahanga, kuko igihe uwo muyobozi uwo ari we wese yaba ageze ku butegetsi, contribution y'amahanga ariyo iremereye cyane kurusha contribution y'abanyarwanda, you best believe ko uwo muyobozi atagera ku butegetsi ngo adukorere. Ni nabyo mubona Kagamistan ifata abanyarwanda uko yishakiye, ikabafata nabi cyane, ariko abanyamahanga bo bagafatwa neza i Rwanda. Ibyo bintu mbega biracuramye. Urumva se? Biracuramye kubona umuyobozi uha priorite abanyamahanga, abanyagihugu akabakandamiza completely. Ariko se birumvikana kubera iki? Kuko abanyamahanga nibo akorera. Kugira ngo bihinduke rero hagomba kubaho education, abanyarwanda bakumva ko igihugu ari icyabo, ko ari bo mbega ni nabo bameze nk'umwami, nibo proprietaire. Mbigereranya na timu ya siporo, nibo proprietaire wa timu, ntago hagomba kuzanamo fanatisme. Abapolitisiye bose baradukinira, noneho bagasapotinga n'abapolitisiye badukorera koko, noneho tukanagerageza ku buryo aya mahanga atongera kudushyira umuntu imbere no kutwempoza umuntu twebwe ubwacu twabasha kugera aho twihitiramo. Otherwise hamaze generation after generation baraje bakuraho umwami, bamanipira, banohereza n'abami mu buhungiro. Musinga yoherejwe mu buhungiro, bica ba Rudahigwa, Kigeli wa gatanu Ndahindurwa aragira revolution, hajemo manipulation. Kayibanda ntago ari, nubwo bwose habaye soi-disant revolution, ntago wavuga ko ari revolution interne, kuko revolution yategereje ko haza za United Nations n'iki byose. Hanyuma Habyarimana mukorera coup d'etat,
Habyarimana nawe aba ku buyobozi ari supported n'Abafaransa kugeza n'aho umuperezida w'Abanyafurika agenda mu ndege y'Abafaransa bakarinda bayihanura ananatwawe n'abapilote b'Abafaransa, ariko ni hahandi n'uwo bamufashije kumuhanura n'umusimbuye noneho we aje ari kumwe n'Abongereza ari kumwe n'Abanyamerika, intambara hagati y'Abongereza n'Abanyamerika n'Abafaransa baturwaniye hejuru, bashyizeho umuyobozi wabo. Ubwo si uwo muyobozi ntago tumaze igihe kirekire cyane nta muyobozi ukorera u Rwanda, nta muyobozi ukorera Abanyarwanda, nta muyobozi washyizweho n'Abanyarwanda. Nibyo rero tugomba no gucunga. N'ibi ngibi tuvuga ngo impinduka mu Rwanda, ariko se twebwe ubwacu niyo mpamvu mvuga nti tujye mu banyamahanga, aka kazi ko kujya mu banyamahanga, tujye mu bakongore twifatanye nabo, solidarité entre le peuple, tujye mu Banyamerika twifatanye nabo, noneho tunagerageze natwe ubwacu hano hanze ku influence politique yo muri ibi bihugu byose turimo, ku buryo ari twebwe tubasha kugira changement, kandi n'uzakurikira Kagame ari Abanyarwanda bazaba bamwitiyemo, otherwise Abanyarwanda bazongera bahindurirwa ubutegetsi, umuyobozi ujeho aze akorera abamugejeje ku butegetsi batari Abanyarwanda, urumva se? Ariko rero nihaba habayeho volet ya education, uwaza wese aramutse aje turi peuple iri eduqué ntago yapfa kudukandagira hejuru, urumva se? Rero ni en parallele byose bigomba kujyana. Murakoze. Urakoze cyane Louise, kangushimire cyane, reka nshimire n'abantu bose batanze ibitekerezo. Ikintu kiriho gikomeye kurusha ibindi ni icyo kintu uvuzeho, ku buryo yewe n'umuntu waba yumva gufata ibintu byinshi mu mutwe bimugoye yafata ibintu bibiri gusa. Ikintu uvuze n'ikindi twavuze kare, ikintu cyitwa ko igihe cyose tutazishyiriraho abayobozi, igihe cyose hazaza umuyobozi tutishyiriyeho azatuyobora nabi. Icyo ni icya mbere, ukumva ko ari inshingano yawe kugira ngo uzagire uruhare cyangwa ugire uruhare mu gushyiraho umuyobozi niba ushaka uzayoborwa neza. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri ni uko ibi bintu turimo, ikibazo dufite uyu munsi nk'Abanyarwanda ntabwo ari politiki isanzwe. Turarwana ku kubaho, turarwana ku buzima bwacu, turarwana ku burenganzira bwo kubaho no gutekereza no gutunga no guhumeka no kugenda no kwambara, yewe no kwicara. Twambuwe uburenganzira bwose kugeza ku burenganzira bwo kubaho. Icyo nicyo turwanaho, ntabwo turwana ngo kugira ngo, ntabwo ari politiki isanzwe nk'uko abantu bashobora kuyisoma mu bitabo cyangwa bashobora gutekereza. Ibyo bintu bibiri numva ari ibintu bibiri bikomeye umuntu ashatse yatahana muri iki kiganiro. Icya gatatu ni ukumva ko intambara yo kugera kuri ibyo bintu byose wenda ni nacyo twahereyeho, nta wundi muntu uzayikurwanira usibye wowe ubwawe. Eric, karibu utwakirira Diteme, turaba turi no kugana ku musozo, tumaze igihe kirekire. Rugaba urakoze, reka nshimire Louise ku bitekerezo yatanze. Ikintu nakunze mu byo Louise yavuze ni ikintu cyo kumva ngo niba hari ikintu kiri kukubaho hari icyo ugomba gukora. Icyo ni icya mbere. Noneho iyo tubijyanye muri sanse y'abantu turi kuvuga bafashe iya mbere bagashaka gukora impinduka mu Rwanda, hanyuma umuryango nyarwanda uri mu bibazo bimeze nk'iby'abo ngabo barimo barakora bashaka gukemura, ukabareba ukabatererana, hari ikintu gikomeye cyo kumva yuko kizito icyo kintu yarakivuze, numva n'uyu munsi ndagitekereza nkumva aricyo kintu gituma nkora n'ibyo nkora, cyo kuti njyewe nabonye ibiri kuba mu Rwanda, numva ntago bishoboka ko nkomeza kubirebera. Mu Gifaransa yaravuze ngo je ne pouvais, kuvuga ngo ikibazo kirahari arakibona ariko ntago ashobora guceceka. No more. Ahimba indirimbo igisobanuro cy'urupfu kugira ngo asobanure, agaragaze aho ahagaze. Noneho ikibazo gihari nuko guverinoma FPR yaramwishe. Ntabwo ikosa riri kuri Kizito wagaragaje imyemerere ye, wagaragaje imitekerereze ye, ikosa riri ku muntu wamwibujije ubuzima bwe uyu munsi akaba atakiriho kubera ibitekerezo bye. Ahangaha hari abantu benshi babivuze, kizashobora kuba yabivuze nyine nk'umuntu nk'ibintu yemera, ntabwo yabivuze mu rwego rw'impinduramatwara rw'impinduka, ariko
ibyo byakagombye kuba intandaro y'impinduramatwara y'impinduka. Umuryango wagombye kuvuga uti uyu muntu ararenganye kuko ibyo avuga natwe turabibona, byagombye guhinduka. Turi kuvuga kuri ejo bundi Aimable yari mu rukiko, nawe ni kimwe, nge niko mbifata. Ntago Aimable yahagurutse ngo avuge kubera yuko bati abanyarwanda ngomba kubagobotora ingoyi. Nuko we yumvaga ko ibyo avuga ari ibintu bimuraje ishinga nk'umuntu, nk'umunyarwanda, akumva ko agomba kugira icyo abikoraho. Icyo yabikozeho, leta y'u Rwanda yamubujije uburenganzira bwe kuko idashaka umuntu uvuga ibintu nk'ibyo. Icyo abanyarwanda bagombye gukora nabo ni ukuvuga bati uyu muntu ararengana, ibyo avuga ni ukuri, natwe turabibona. Ariko Aimable yakoze icyo yagomba gukora, ntacyo yagombye azishinja mu minsi y'imbe. Kizito yakoze icyo yagomba gukora, ntacyo azishinja ku munsi amateka azatubaza ngo twakoze iki. Mushayidi nawe nuko, Cyuma nawe nuko. Bivuga ngo umuryango nyarwanda niwe yemeza kujya inyuma, gufata inshingano zawo zo kuvuga ati ibi turabirambiwe, ntago mushobora kugumya kwica abantu, gufunga abantu bavuga ibyo batekereza kandi natwe twemera, nabo uzabaza bakoze ibyo bagomba gukora. Ariko abo tuvuga uyu munsi, abo twanditse bari kuri iriya website, bo icyo bakoze n'ibyo bemeraga. Ntago Idamange yakoze ibyo yakoze kugira ngo abantu bazaje gukora imyigaragambyo bavuga ngo nafungurwa, ahubwo we yabikoze kubera ko umunsi yabikoraga yumvaga ari byo agomba gukora. Guverinoma yamufunze ikamaza iminsi ari mu mapingu, niyo iri mu makosa. Nkuko twabivuze, icyo ngicyo cyagombye kuba intandaro y'uko habaho impinduka, habaho impinduramatwara. Nkuko ngana ku musozo, nkuko hano muri Amerika ubwo Rosa Parks yanga guhagurukira umuntu muri bisi, yabikoze nkawe, avuga ati ndananiwe, wowe bite byawe kuki uza kumbwira ngo nimpaguruke, Dayeri ntago ndi bubikore. Ariko kubera ko mu bantu b'Amerika, mu birabura ba hano bari bazi bati iki kibazo kirahari, baravuga bati this is enough, ibi ngibi turabirambiwe, ntago bishobora gukomeza gutya. Ntago Rosa Parks yari yicaga ati uyu munsi ndatanda umurevolutionnaire. Nibyo yarasanzwe afite ibitekerezo bya kirevolutionnaire, ariko igikorwa yagikoze nk'umuntu uri kwiyexprima ku giti cye. Noneho igikurikiyeho nuko umuryango w'abirabura wari uzi icyo kibazo mu mutima wawo, kuko ari ikibazo babamo, ari ikibazo babayemo. Byari byoroshye yuko haza umuntu nka Martin Luther King bagakora ibintu birorganize nk'uko twagumye kubivuga, organisation. Ahangaha umuntu agatekereza ko abantu bose bagiye muri iyo mpinduramatwara muri Amerika bari bazi ko bazafungwa, bari bazi yuko hazaba ibibazo, bari bazi yuko bazaboherezamo imbwa, bari gukora manifestation pacifique, right? Ariko icyo nk'uko Martin Luther King yabivuze, uzi kuri buhutazwe, ariko uzabuhutajwe ku mugaragaro abantu babibone, kuko hari abahutazwa aho tutabona, kandi bagahutazwa kimwe n'abo bahutajwe bahisemo kuba intangarugero. So ndumva aricyo nashaka kugira ngo nongereho ku bitekerezo byatanzwe. Reka rero twakire Radio Iteme, umwanya ni wawe. Yego, mukomere cyane mwese, ndabasuhuza. Nkuko mbanje kuri banniere ya Radio Iteme, ariko amazina nyine Ashire Kamana. Ndagira ngo nongere mbanze mbashimire kongera gutegura ibi biganiro kuri urubuga ruhuriraho n'abantu benshi. Ibi biganiro mbona ko ari n'umusingi w'impinduka twifuza nk'abaturage, tutagiye kureba za organisation politique, tutagiye kureba za groupe d'intérêt zitandukanye ziri muri societe. Ibi ngibi ni ibintu binakwiriye societe, ntabwo ibamo abantu bagomba kugira intérêt zimwe, ibagomba kugiramo abantu bafite intérêt zitandukanye. Ni nako societe yubaka, ariko bakagira nyine za règlement cyangwa amaregre bahuriramo bagomba kubaha. Byaba byiza bakagira n'inzego z'ubuyobozi zibafasha kubigeraho. Ntabwo leta yagombye rero kubaho itsikamiye abaturage, yagombye kubaho ubwo ikemura ibibazo by'abaturage,
inashyiraho urubuga kugira ngo ibyo bashaka kugeraho bazabigereho. Byumvikana ko umuntu muri kamere ye primitive, umuntu ahora ashaka icyamuteza imbere bijyanye na état de survie. Ingarutse rero ku nsanganyamatsiko mwateguye murambabarira ngenje murimo gusoza, ntabwo nzi ibyavuzwe byose, ariko uko bimeze kose nubwo ntabyumvise nshobora kuzabyumva nyuma. Ndashimira abatanze ibyo bitekerezo. Impamvu mbashimiye nubwo ntabumvise ni ukubera ko kimwe mu bintu batwambuye nk'abanyafurika, reka tuvuge nk'abanyarwanda muri rusange, ni ukutagira ijambo cyangwa se kutagira uburenganzira bwo gutekereza. Na mbere yuko tugira uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo byacu, bashaka kubanza kutwima uburenganzira bwo gutekereza. Rero kuba abantu bitabira ibiganiro nk'ibi ngibi, tuzi ingaruka zihari, kuko abo duhanganye nabo ntabwo ari abantu bazi guhangana natwe mu bitekerezo bifatika biri mu ubwenge cyangwa bifite ireme. Ni abantu bazi urugomo. Niba utanze igitekerezo cyawe baragutuka cyangwa bakwice cyangwa bagufunge cyangwa uburirwe irengero, mbese urugomo nicyo gisubizo batanga ku bitekerezo. Rero kuba abantu batinyuka kuza kuvuga ni intambwe ikomeye cyane y'ibintu twifuza kugeraho nk'abanyarwanda, by'ibyo by'imibereho myiza. Urugamba rero turimo, kuko hano mwari mugize titeti kuki abaharanira impinduka mu Rwanda batereranwa iyo bahohoterwa na FPR. Urugamba turimo ni urugamba ruri multidimensionnel, kandi bamwe muri twebwe cyangwa benshi turashaka kujya kuri autodetermination. No kuvuga ngo turashaka ko twigenga, turashaka kugira independence, turashaka kugira liberté na independence mu bihugu byacu. Iyo multidimensionalité iza muri urugamba turimo ituma hari ibintu byinshi duhangana nabyo, ariko byose bishingiye ku nyungu. Buriya y'u Rwanda rero duturanye na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, wenda ari nk'ijwi riri ahantu muri ocean runaka, Indi cyangwa Pacifique, sinkeka wenda ko byari kuba bimeze ko nguko, byashobokaga, ariko simbitekereza. Ni ukuvuga ngo nk'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gifite ubukungu isi yose iri mu gushakisha ubu ngubu, kuba duturanye nacyo bituma muri urwo rugamba rufite amasura atandukanye, bamwe babona opportunité ku Rwanda, bakavuga bati u Rwanda ruzatubera umuyoboro wo gukura ibintu hariya. None twe tukagira ibyago byo kugira abagabo gito, abayobozi gito bareba inyungu zabo bwite. Noneho bakavuga ngo kugira ngo umuturage atazanadutangira, reka tumutsikamire, reka tumubesheho nabi, reka tumukeneshe, reka tumusenyere, reka tumwice mu mutwe, reka tubateranye, reka tubice. Buri cyumweru bajye babona ko umuntu yapfuye, batagaciro, ntibumve ko bafite n'agaciro. Ibyo nitubigeraho, igihugu tuzagikoresha ibyo twishakiye, ariko ingaruka zabyo nuko ubu ngubu nyine muri izo nyungu abantu baranira hari aho byageze baravuga bati izi nyungu mwashakaga rero namwe mushaka kugira izanyu, stop, birarangiye. Kuba mbere bitari bimeze uko nguko, biri mu byatumye dukomeza guhohoterwa, tukicwa mu gihugu cyacu, tugahigwa mu bihugu byacu, tukaburirwa irengero, tugafunga urubozo, twanahunga tukajya kwicirwa aho twahungiye, tukabuzwa amahwemo aho twahungiye. Ubundi umuntu ahunze akabona statu y'ubuhungiro, abagira ngo agire amahoro. Ariko mwibaze ko abanyarwanda twarahunze, ariko naho twahungiye nari mu bihugu byateye imbere bifite umutekano, tubaho twikandagira, kuko uwo duhanganye nawe ni umwicanyi utagira umupaka. Kubera iki? Hari inyungu yarahagarariye cyangwa ahagarariye. Ariko kugira ngo abashe kujya muri opposition ituma we ashobora kuza agafata igihugu cyose n'abaturage bacyo miliyoni 14, akabagira ingaruzwe mu hoto kugira ngo we ahagararire izo nyungu n'agatsiko ke, nanone biraterwa n'imiterere y'abo baturage. Sindimo gucyaha abaturage, ahubwo ndimo gusobanura wenda icyatumye nka society nyarwanda tuganzwa muri icyo kintu kirimo inyungu, kuko abo bandi bo icyo bareba ni inyungu zabo. N'ubu ngubu turataka tuti muri masezerano y'amahoro, ariko natwe tugomba kuba twagira ijambo muri ibintu by'amahoro, kubera ko mu gihugu cyacu ntabwo tumeze neza. Ariko se kuba tuvuga ibyo bintu, izo droit de l'homme z'umunyarwanda, ubwo bwisanzure bw'umunyarwanda, hari inyungu zabo turengera,
ibyo bintu hari inyungu zabo birengera. Aha rero niho ruzingiye, ni nabyo wenda bitumye ubutegetsi buri mu Rwanda burimo kugenda bukubitwa hirya no hino kubera ko butagihagarariye izo nyungu. Impamvu nifuje no gufata ijambo nuko uyu niwo mwanya wo kugira ngo abanyarwanda basobanukiwe, bajijukiwe, sindi kwita abanijije kuko wenda iyo bavuze ngo injije hari abantu bafata nk'igitutsi, ariko injije wenda nko kuba utazi ikintu cyangwa hari ikintu utajijukiwemo cyangwa utazi, ni muri ubwo buryo ndimo kubivuga, si ugutukana. Uyu niwo mwanya wo kugira ngo dukomeze ibiganiro nk'ibi ngibi mutegura byo kugira ngo abantu bahane ibitekerezo, ababikurikira babyumve, babisakaze hirya no hino, nabo bagira ibyo bunguka, n'abandi baza kugira ibyo bavuga nabo batwungura ibintu bitubera intwaro iganisha ku kintu twakwita education. Education barayitwimye. Education niyo bagiye baduha, yabaye education yo kutitekerereza, ahubwo ikaba education yo kubaha, yo kujya muri la culture du chef, kumva nyine ko ugomba kubaho hari umuntu ugomba kubahiriza ibyo agusabye. Hakenewe umushefu. Niyo mpamvu mujya mubona muti mu Rwanda hakenewe impinduka. Bati nibyo, ariko subonda rinde wayobora u Rwanda. Urumva kugira ngo abaturage abantu dutekereze ko nguko ngo Kagame avuyeho ngo ninde wayobora, nabwo ubwabyo ni limite, ni faiblesse, ni weakness mu bitekerezo cyangwa se mu myumvire. Ntabwo societe y'abantu 14 igomba kugira bivuga ngo ibintu bimeze nabi ngo ninde ngo wabitabara. Ibi byerekana rero ikibazo gikomeye gihari kijyanye n'iyo education nyine itarashyizweho imbaraga n'abayobozi bacu, kuko bagiye bareba inyungu zabo bwite. Abantu baba president bashaka gufata kariyeri, ugahita ufata mu buzima bwawe uti kariyeri yanjye ni presidence, kubyo wajya kureba kuri CV y'umuntu imirimo yakoze mu gihugu, president. Ibyo ntago ari ubuzima, ni bibi cyane, ibyo bituma bavaho nabi. Ariko kuba tuganira hano hari dimension ya education tuba tugiyemo. Iyo education tugenda tuvuga kuyikomeza gusubiramo, bibutse mu ministre witwa Joseph Goebbels, ntago ari umuministre w'intangarugero, ariko ibyo yavugaga ntago byari birimo ubwenge buke. Yaravuze ngo mubeshye kandi mujye musubiremo kenshi gashoboka, bizagera aho bibinjire mu mutwe. Ibi rero mubona biri no muri societe yacu, uvuga ikintu kigarasha, uvuga ikintu gifobagana, uvuga iki, nukubera nyine basubira bose bikagera bikatuye mu mutwe. Urumva harimo ikintu cya manipulation, harimo dimension psychologique ituma abantu bashobora kuba manipule. Natwe rero mu gusubiramo ibyiza buri gihe, mu gusubiramo ikibazo nyamukuru dufite ni ikihe, ni icyo cya education ikiri hasi ituma tutabasha kwigenga mu gihugu cyacu. Ndabarahe dufite societe iri eduke, izi uburenganzira bwayo, izi imbaraga za solidarite na cohesion sociale hagati y'abantu. Nta muntu ushobora kuza ngo abagire ingaruzwa muheto ngo bikunde, impossible. Mwarabibonye muri Senegal hatowe umuntu ibihugu bifite influence muri Senegal bitifuzaga. Mwabonye muri Niger ejo bundi bakuraho President Bazoum watowe mu matora sesuye aratorwa, ariko bigiraho ngo bavuga ati inyungu arengera ntago ari z'abanyagihugu, bamukuraho bati tugiye kubatera, tugiye kuri ibi ngibi, abaturage bagiye mu muhanda. Nta kintu byatanze. Mwabonye muri Mali abaturage bajya mu muhanda bavuga ati, bakagurira abafaransa bati umva mumaze imyaka 10 hano muri iki gihugu, mwaraje kudukiza abateroriste ariko baracyatwica, igisirikare cyacu ntago kiyubatse, ibintu mbese biracyari kwa kundi igiye mwaziye. Mumaze iki? Turana nta kintu mumaze, mutubabarire muve hano mugende. Sinzi ko abantu babonye mu mashusho harimo n'abantu bambaye ibirenge, bagenda n'ibirenge babwira abafaransa imbere ya burende, mutuvire mu gihugu mugende. Bati nyamara nituvamo abateroriste bazafata igihugu. Nta kibazo, ntago tubyo tubasabye, mutuvire mu gihugu mugende. Murumva rero iyo abaturage bashyize hamwe kubera ko bamaze gusobanukirwa biturutse kuri iyo dimension ya education, nta muntu ushobora kubatangira numwe. Ushobora kugira bimwe ubamanipiramo, kuko ibi nabyo biri mu isano riri hagati y'abayobora n'abayoborwa. Urwo rugamba, iyo confrontation izahoraho, kuko abayobora bigira aba specialiste y'abayoborwa, abayoborwa nabo bigira aba specialiste yo kunenga abayobora. Ibyo bizahoraho kandi niko bigomba kujya ni demokarasi. Ariko ni nabyo bituma haba equilibre, abantu badatsikamirwa. Muri Burkina kakanya abantu bashobora kugatirika tugende twice Ibrahim Traoré kubera ko aratubangamiye. Ntago bikimeze nko kugiye cya Sankara.
Sankara baramwishe bashyiraho umuntu wabo bamara imyaka irenga 30 bikorera ibyo bishakiye. Ariko ubu ngubu kubera education yinjiye mu baturage, niyo watinyuka gufata uwo muntu ngo umubuje guhumeka kugira ngo inyungu zawe zirengere, hazavuka undi umeze nkawe. Ntacyo byawe bimaze rero. N'abanyarwanda rero naho ngaho tugomba kugera. Ikindi cyanyuma nuko ubu ngubu abaturage usanga tuba dufite ubwoba. Kubera iki? Perezida araza abafite igisirikare, ingufu, maneko, izo abo bantu bakora urugomo, ugasanga turahora mu bwoba. Hakaza nicyo kintu cyo kuneka ngo niba watekereje iki ngiki barara bakwisha, niba wavuze iki n'iki barara baragufunze, ugasanga abantu turahora mu bwoba. Ariko iyi education ni mu kuvuga ni autodetermination dushaka twese tutanarebye ngo hari amateka tudahuje, hari amateka tutumvikanaho kimwe, hari ubumenyi butandukanye dufite muri societe. Ibyo ngibyo ni ubukungu ngiye niko mbifata. Ariko tugiye kureba iyo diversité yose tugashyiramo muri icyo kintu cya education, ndabarahiye tugomba kugeraho abitwa ko bayobora abaturage bagira ubwoba bwo kubagomera. Kuko ubu ngubu umuturage niwe mu by'ukuri niwe boss mu gihugu. Mu by'ukuri mu mahame ya demokrasi, mu mahame ya Repubulika niyo tugendera mu Rwanda, umuturage niwe mwami. Ntabwo perezida ariwe mwami. Perezida ni umukozi wa rubanda. Ministre n'ijambo ministre ubwaryo rivuga gukorera abaturage. Na ministre agomba kuba akorera abaturage. Depite cyangwa senateri agomba kuba aho ngaho ari ibinyungu z'umuturage gusa. Ariko ubu ngubu biracuramye, dufite abantu baprofita imbaraga, ubukire, ubukungu karemano bw'abaturage mu nyungu zabo bwite, abaturage bagasigara bafite ubwoba. Tugomba rero muri iyi education gukora ibishoboka byose. Ntabwo giye gusubiramo amagambo ya Malcolm X ngo vuge ngo by any means necessary. Ariko ndimo kuvuga nkatwe nk'abanyarwanda babashe gusobanukirwa, tugomba gukora ibishoboka byose tukazageraho tugira societe ikomokamo abayobozi batinya kugomera abaturage, bikaba igihango, bikaba ibintu ntavogerwa. Umunsi twageze aha ngaha tuzaba tugeze kure, n'abazadukomokaho na generation zizaza mu myaka 1000 zizibuka iki gikorwa cyo kugira ngo twubake umusingi utuma societe zikomeza kugenda zemye. Ibyo binagezweho rero n'amahoro mu karere yagerwaho. Ubukungu bwa Kongo natwe twabwungukiramo. Ubukungu bwa Kongo ntabwo tugomba kubufata nk'ikibazo, ahubwo ni opportunity, na amahirwe ko duturanye nayo. Hari byinshi abanyarwanda bakungukira muri buriya bukungu, ariko dufite ubuyobozi burimo umuntu uvuga ngo nzunguka ngenyine. Ntabwo bishoboka. Ndumva nabangarukirije aho ngaho, mbashimira ko mwampaye ijambo. Ubwo niba ngombwa mugifite akanya ndaza kongera, ariko ndabashimira cyane kandi mukomereza. Ya urakoze cyane Ashire, uvuze ikintu gikomeye ko tugomba gukora ibishoboka byose kandi mu nzira zose zishoboka kugira ngo twubake societe aho abayobozi batinya kugomera cyangwa gukosereza abaturage. Icyo ubundi tukigezeho nyine wa Rwanda rwiza dushaka twaba twamaze kurubona, kuko ikibazo gihari uyu munsi nuko dufite societe aho abaturage aribo batinya abayobozi, nkaho abaturage ari abakozi b'abayobozi, aho kugira ngo abayobozi bo bakozi b'abaturage batinya abaturage. Aho niho ruzingiye. Reka twakire Louise turagaruka dusoza. Louise ni karibu. Murakoze my people. Nagira ngo nanasuhuze Ashire Kamana. Ashire ndagusuhuze cyane. Ashire ari mu bantu bake twahuye hano in real life, kuko tuba mu gihugu kimwe, aba muri Canada, mba muri Canada, twigeze guhurira muri Montreal. Komera cyane. Komera Ashire. Montreal bitese? Yewe narahavuye ariko banza mpaheruka baraho bya bindi bisanzwe. Mukomere cyane. Hari akantu wigeze kuvuga k'ukuntu ngo abanyarwanda ari homo bizarrius. Iyo numvishe ngo Ashire Kamana nicyo ntekereza ngo homo bizarrius. Sinzi niba wakabwira abari hano batakazi bakakumva. Nizere ko batazanyikoma, ariko no kubera ko nagiye ndeba ukuntu uko baduhohotera, niko twiga strategy, twiga amayeri yo kubana n'iryo hohoterwa, aho kugira ngo twiga amayeri yo kubyigaranzura ngo rihagarare. None ugasanga hari incoherence, umuntu araba ari mu gikari agataka atiye baba we n'amahano, yajya muri public ati amashyi dufite ubuyobozi bwiza bwaduteje imbere, dore imihanda irakubuye, dore ibiki byose. Ubwo rero ngi ibyo bintu nabonye biri bizarre, mitavuga ngo ni homo bizarrius.
kabisa n'ab'Abanyarwanda. Hanyuma ku byo wari uvuze nari nshatse kuvugaho akantu gatoya ngo tuzagere igihe abayobozi batinya abaturage. Icyo kintu rero kugira ngo kimwe mu bintu cyatuma kitugeza kuri iyo level y'uko abayobozi batinya guhemukira u Rwanda, batinya guhemukira abaturage, bizaba byaraciye no muko Kagamisitani, abahemukiye Abanyarwanda bose n'abatuyoboye nabi bazafatirwa ibihano. Urumva se? Hariho umuco, kuko uyu muco wo kudahana ni nawo utuma abandi baduhemukira. Urumva se? Ni nko guhohotera umuntu hanyuma ukabona ko abantu bamuhohotera ntagire icyo akora, n'abandi nabo babamotive yo kubakandagira no kubahohotera kuko babizi ko nta consequence. Akaba ariyo mpamvu rero Kagamisitani n'abayifashije bagomba kuzagezwa imbere y'amategeko bagahanwa, cyangwa se bikaba officiel, bikajya on the record, hakabaho ubwo butabera na commission de verite n'abavictime bose bakagira ubwisanzure, hanyuma bikazohereza ubwo butumwa generation after generation. Bivuga biti kera habayeho umuyobozi afata u Rwanda ku ngufu, arufata yamaze kwica abandi baperezida babiri, ashoza intambara mu karere, ajya mu baturanyi arasahura, yica amamiliyoni n'amamiliyoni miliyoni muri Congo bimaze kurenga miliyoni 10 z'abavictime, ariko he did not get away with it. Habayeho n'impinduka, habaho impirimbanyi, habaho abantu biswe ibigarasha, abandi bakitwa ibiki n'ibiki, ariko ni hahandi abantu barakomeje barabiharanira, Kagamisitani igeraho irahirima, hanyuma no nyuma yo guhirima imbere y'amahanga n'imbere y'Abanyarwanda bose, crime zabo bijya ku mugaragaro, iratamazwa, hanyuma habaho na justice, habaho n'ubutabera, n'ababikoze barahanwa. Icyo kintu kikohereza ubwo butumwa generation after generation ko niyo wahemuka, niyo wafashwa na Amerika, ugafashwa n'Abongereza n'amahanga yose, bakamara n'imyaka 30 bagusingiza, ni hahandi one day Abanyarwanda bazaguhirika, kandi nyuma yo kuguhirika banaguhane, banaguha ibihano ku buryo nta muntu uzongera gutinyuka kudukora ibyo Kagamisitani yadukoze. Murakoze, mugire weekend nziza, ibiganiro byari byiza kandi I support you 100% kuko muri mu nzira nziza, I support it. Murakoze. Urakoze cyane Louise, urakoze nawe dusupport ibintu ukora cyane, ni ibintu byiza kandi ukomerezaho. Ashire nawe urakoze, abantu mufite Ashire sinzi ntacyo bashaka kuvuga. Ndabona oya nagira ngo murakoze cyane, ndafata amasegonda 30. Nagira ngo nshimangire ibintu Louise yaravuze by'umuco wo kudahana. Uyu muco wo kudahana tugomba kura, sinzi kera bajya ngo kurandura ikintu ngo nk'ifuni heze, iyo terme niyo bakoreshaga, ariko uyu muco tugomba kurandura cyane, ndetse ngewe ndi no mu bantu bagerageza kwigomwa esprit ya vengeance yo kumva ko urupfu ari rwo rushobora gutuma abantu imitima iruhuka. Nifuza kubona ababicanyi, abantu bahemutse, nifuza kubabona mu nkiko bakicara, bakaregwa, bakiregura, bagahanwa imbere y'amategeko, kugira ngo n'umuturage aho azaba ari hose avuga ati ese uyu muntu wiregura ubona yabuze uko agenza, uyu nguyu ni wa wundi Paul Kagame wahoze akomeye ari umuntu utavugwa. Ibi bintu bigomba kujya muri esprit z'abaturage kugira ngo ejo n'ejo bundi hatazagira umuntu wumva ko ashobora kuza akaba Kagame wundi mu Rwanda, kuko ibi bintu birahari, ntitukabinegrije, birahari. Abantu bavuga bati niba yarabigenje uku nanjye ngiye mu mwanya we niko nabigenza kugira ngo nikubire ubukungu, nanjye mbe perezida ubuziraherezo. Ngo rero ni ikintu gikomeye cyane, kandi nizera ko tukagera societe civile ikomeye izatuma abitwa ko bayobora batabirangarana. Murakoze. Urakoze Ashira, abantu bagomba kuvuga ngo never again, atari yindi nyine bavuga babeshya, byaba ibyo bibi byabo by'abategetsi b'abanyagitugu bose. Dusezere muri space ho gatoya, nanjye ndasezereho nk'uriwe. Rero bakoze kabisa, ubwo reka natwe turangize show yacu. Mwakoze abari bahari. Next week rero nzabazanira abashyitsi bazaza bafite ibyo bapromotinga, bafite za koze zabo bazapromotinga. Kuwa
kuwa gatandatu utaha no kuwa gatanu dufite show, nzabazanira abo bashyitsi hanyuma rero babaganirize, bababwire ibyo barimo. My people rero mwakoze, ubwo muze kujya ndi busubireyo nkomeze njye kureba, nuko ubwo naho ubutaha, my people murakoze, nuko rero dusezere. Mugire igihe cyiza my people, weekend nziza.